Twagiye. Murabona yuko mu Rwanda turacyahinga n'amakawa. Izo ni ikawa da, ikawa mwazibonye z'u Rwanda, ikawa ngizo, cya cyayi cy'u Rwanda kivamo nk'ikawa mwazibonye. Kandi ubwo hari uri gupinga ngo yewe kuriya nawe, ngo ubwo rero ngo nawe yakoze. Ubwo si byo ntari kukwereka ni ibiki? Izi si ikawa wowe, izi si ikawa we, izi kawa z'u Rwanda. Turacyari ku muhanda, turacyari ku muhanda wa Bumbogo, turi ku muhanda wa Bumbogo, turi kwerekeza hahandi nababwiye, maze ndabatembereza n'isoko, ndabatembereza n'isoko rya Bumbogo murirebe, aho benda kubaka isoko ryiza nyine hirya rindi ry'amataje. Ka kajwi hahandi yadutembereje, ka kajwi hari isoko yadutemberejemo araritwereka n'ikoranabuhanga. Yewe yewe, haba haparitse n'utugare, reka sinakubwira, akatwurira. Dore we, twe turi gukoresha gakondo yacu y'ibirenge, twe turi kujya mu isoko tugendesha ibirenge. Ka kajwi we waradukomye, natwe reka tugukome nyine, tukwereke yuko natwe twagarutse ku gicumbi cy'umuco nyarwanda cy'ibirenge. Muri kubona yuko nyine nanjye ndi kugendesha ibirenge kugira ngo mbereke. Njye ntabwo nagendesha imodoka, ntayo ngira. Ka kajwi, wowe ugenda mu modoka, njye ngenda n'ibirenge mwana. Njye ndi kugenda n'ikirenge kugira ngo ngaruke ku mucumbi wacu, ku gicumbi cyacu, ngo ku mucumbi we, ku mucumbi haba. Ndabona hano tugeze munsi y'umurenge. Munsi y'umurenge hari ikigo kibamwo abana bafite ubumuga. Murumva tutarabigezeho? Umusaza yabitugejeho, yabitugejejeho, kubera ko nimba mu Rwanda hashobora kuba haraje ibigo by'abantu babana n'ubumuga, urumva u Rwanda rwateye imbere. Ntabwo twavuga nk'u Rwanda rwa mbere, oya. U Rwanda rwa mbere nyine buriya sinzi ukuntu najyaga numva banabatuka ngo ni ibimuga, waba wigana n'umwana ufite ubumuga ugasanga abana bamwuzuye ngo murebe uyu mwana we, ngo nimurebe. Ariko uwo muco ntabwo ugihari. Umwana ubana, umuntu wese ubana n'ubumuga ubu mu Rwanda arubashywe, afashwe neza cyane. Ubwo rero munsi y'umurenge hari ikigo rwose, hari ikigo cyakira abana babana n'ubumuga. Murabona tukigezeho, dore n'icyapa cyacyo mwayibonye. Ntuza ziri hanze zirwa zidutera urubwa, ibyo mubyibagirwe, natwe turi gutera imbere. Umusaza yatugejeje ku iterambere rirambye na ndetse ahubwo uzi ubu hano nuko nabajyanye i Bumbogo, nubwo nagira ngo nyomoze ba bantu bafata amataje bakayigereka, ngo dore ubwo se ko baba baberetse Kigali, baba baberetse u Rwanda rwa nyarwo. Ahangaha iki kigo cyitwa ngo Love with Action. Murabona mbabeshye? Ntazibeshya rero ngo muvuge ngo nge nzajya mbereka ibintu biri ukuri, sibyo biri ukuri. Murabona yuko hari ahantu abantu baracyanahinga. Ni mu ndebere we, dodo dodo, reba we, umuntu uheruka i Bumbogo kera yayibonye? Bumbogo mwayibonye? Turacyagenda rero, turacyagenda Bumbogo we, ngo mwari mwareba Bumbogo? Turacyagenda, ngiye kubanza, ndabanza mbanyuze aho umwami yabaga, Kigeli wa kane Rwabugiri, aho yarongoreye Kanjogera. Hameze ibivumu sha, hameze ibivumu, haragenda harasanga hashawe, ariko nta n'ikibazo da, nubwo hameze ibivumu, uko biri kose haracyari umuco. Umuco rero nyine turawusigasira mu Rwanda, turacyasigasira umuco mu. Rwanda turacyasigasira umuco rwose. Ubwo murabona nababeshyaga, ntabwo muri kubibona. Ntihagire rero umuntu uzajya uvuga ngo uyu muntu, ndi kubereka ibintu biri ibyanyabyo n'abantu bari iyo ngiyo mu mahanga. Nimba uri ibumbogo, warabaga ibumbogo, ukavuga ati: "Yo basi se," muri comment muzajya mumbwira ati wenda nimba ushaka kumenya iwanyu aho wavukaga, umpereze map neza. Map ibereyeho iki? Kandi mbwira n'abantu batari bamenya uko aho ushaka iyo ushaka kujya ahantu ukoresha ikarita. Ubu dusigaye turi ku ikoranabuhanga. Nimba ushaka kujya muri Bumbogo, ukoresha ikarita, maze bagahita baguhereza amerekezo, ugahita ukomeza. Abazungu babigezeho kera mwana, abazungu babigezeho kera. Bo bajya kujya ahantu agakurura ikarita, aha hantu ngiye hameze gute, akabanza ubwo abazi igihugu cyiza, abazi igihugu kibi. Natwe rero iryo terambere ryaraje. Nimba ushaka kujya kwa wenda kwa Kirihahira, ni urugero, ugashaka kujya kwa Kirihahira, urambwira ati: "Vesti, map yawe yifate uyerekeze aha kwa Kirihahira, mbwira amateka yabo, ndashaka kuyamenya. Njye ndi mu Bufaransa, ndi mu Bwongereza." Ha, iterambere rya twararibonye mwa, dusigaye turi ku iterambere. Ndi kubereka ahagoswe, ariko ahakigoswe nyine, ariko nta nyakatsi tugifite pe, nyakatsi zaracitse. Dore sha, dore abasaze do. Ninzajya mbisubiramo buri kanya. Do, rehera uwo mugore ameze nk'umusazi nawe. Do, do. Mwihangane, siko abasazi baba mu bihugu hose we. Ehe, zamugira ngo ngewe uzi ko mfashe nk'isaha, ariko mwana nkajya gutembera kugira ngo mbereke Bumbogo. Bumbogo yanyu nyibereka abantu mugiheruka. Ngiye kubereka noneho sasa umudugudu wa Bumbogo na centre na poste de santé ya Bumbogo. Poste de santé muri kuyumva bize? Poste de santé, kuko muri hanze se ntimwize we, n'Abanyarwanda mutazi n'abavuga ururimi rumwe nk'urw'intuza, mwihangane. Ibigo by'amashuri murabona mu Rwanda rwose byaraje, byabaye byinshi. Mwayibonye umudugudu se ko ari mwiza? Ntabwo uruzura, ariko umudugudu rwose mwawubonye. Dore n'idarapo ry'u Rwanda we, utanavuga ngo ngende kubeshya ngo uno mugore ko ari kutubeshya. Si ngiryo, ntaryo uri kubona se? Waribonye we? Waribonye? Waribonye wowe? Waribonye muri Mvuzo, akagari ka Mvuzo, wayibonye wowe? Erega upinga abantu we, ubwo si nk'Mvuzo ngo Bumbogo, Bumbogo koko, Bumbogo he, Bumbogo, Bumbogo. Nizere yuko noneho wayibonye uri hanze. Poste se yo wayibonye? Gira Ubuzima Health Post Mvuzo, kanyikwereke neza. Ngaho soma: Gira Ubuzima Health Post Mvuzo, wayibonye? Ntuzongere gupinga rero. Kigali, dore ni Kigali. Noneho ngiye kubageza hahandi kwa Nyirarumaga rero, kwa Kigeri. Mwabibonye ibivumu, twatangiye gusatira ibivumu byakuze kuko byasabagiye, biragenda birakura, byarahirimbiye, byabaye ibivumu byahirimbiye, niko bita guhirimbira icyo ari cyo. Noneho murabona baranabiteretse, barabyihorera. Mwahabonye ku gicumbi? Bahasize n'icyapa maze kugira ngo mubyumve. Dore bahahinze n'imboga, mwazibonye? Mwazibonye? Dore bya bicuma, dore bya bivumu ngibyo, dore icyapa ngiki. Ngo amateka, buretse wumva amateka. Dore ibicu, do wahabonye ukuntu hari heza. Do mvuza kugira ngo ubyeme. Ngaho reka tubisome urebe. Wahabonye ni aha ku Gicumbi. Ngaho noneho reka urebe, sibyo? Ngaho soma, soma, uri gusoma, ngaho soma, soma, kudasoma kandi usome vuba. Bumbogo bwa Nkuzuzu, aribwo Bumbogo bw'Ingara, ni urwibutso ndangamurage rurinze ku bufatanye bw'Akarere ka Gasabo, Ikigo cy'Ingingo z'Urugero Rwanda. Aha niho Umwami Kigeli wa kane Rwabugiri yarongoreye Umwamikazi Kanjogera muri 1862. Nyuma y'ubwo bukwe, umwami yagubiye Kanjogera urugo rwe rwari ruri i Kabuye ka Jabana. Ndi kukubeshya? Toka. Nizere yuko noneho ubibonye, sibyo? Aha ni ku Gicumbi, murabona bya bivumu bya kera, mwabibonye ibivumu? Do cyarakuze, cyaragwiriririri, dore cya gicu murabona kitarabaye kinini. Nuko nyine turi ku Gicumbi kandi ndabereka Bumbogo we. Ndi kukwereka ibumbogo kugira ngo utazavuga ati ntabwo Bumbogo simpaheruka disi. Ariko ntabwo turi. Dore niyo Bumbogo rero twagiye. Mwahabonye ku Gicumbi? Igicumbi mwakibonye? Icyapa wakibonye? Ibivumu wabibonye? Do do do, aha niho umwami yabaga. Do do do, niho umwami yabaga. Uzongeye kubajyana se mu isoko? Noneho abantu mukunda mu isoko.